Noneho wiyambitse ibiki? Noneho ko mbona wiyambitse nk'inshinzi? Ngo iki? Yamaye nka data. Utangiye kwibaza ku myambarire yanjye. Noneho reka nkubwire, namenye ko abagabo iyo mubonye ko abagore duhora muri bya bigutiya, muza mutumenyera, mudukubita. Ubu rero nanjye nayisizemo kugira ngo numenyere njya mpita. Yamaye nka data. Mada, ibintu ni wowe wabikoze cyangwa undi wabikoze? Urwo ni urugero nari ndi kuguha kugira ngo n'undi munsi utazibeshya ngo unce inyuma, unce inyuma. Ye baba we! Ako mada, ubundi uzi mu muco wa kera abagore bubahaga abagabo. Umugabo yatuma umugore amazi akayazana apfukamye, umugabo bakamukarabya, umugabo wamugaba ibyo kurya akavuga akaza imbere. Ako ab'iki gihe n'ibiryo biba bidahiye. Umva, ibya kera si byo by'ubu. Kandi ikindi, Ese utaniona. Ubu uri Cynthia, kandi mbona mu mafilime, reba umugeri uzamura. Se wazajya ubundi mu maringa wenda ukajya urwana ko wageza wa mugore we? Iyo migeri uzamura aho kuyinyitoza, wagiye mu maringa ukarwana ku rugo rwa Ariko ko niba uvuga amagambo menshi, nakubwiye ngo Ako mada, ngaho ndebera kwe, wajya unyubaha mada, wajya unyubaha, wajya unyubaha basi. Ako wajya unyubaha ko ibyo bintu None, reba ejo bundi abashyitsi badusura, niwazanye ibintu by'amatiku. Wajya unyubaha nk'umugabo wawe ko nakwishakiye wa mugore we, ko ngukunda, wajya umbabarira. Okay, sawa, reka twumvikane. Urankunda, nanjye ndagukunda. Ibintu byo kuzanca inyuma, ubwo ngubwo. Ako nkuca inyuma, ubona njye wari wambaye nacurashaho wenda nari Sawa. Reba ngukure mu bakobwa, abandi baragumiwe, bahize ku mashiga iwabo, umaje kuzana igwede ryaje. Mana. Bishatse kuvuga ngo ni wowe urizana? Oya, none se nahashe se warizana? Tujya tubwizanya ukuri ariko. Inshingano yawe ni iyihe? Ni uguhaha no kukwita. Reba akayobe kaje, waje uregekana igitenge nsigaye ngora udupantaro noneho. Ariko winyure, winyurire. Iyo umenya ko ibyo byose utazabima, ntabwo wari kwirirwa Ako wajya Kandi ikindi, ntabwo mba ashaka kunyurira, urabyumva? Basi jya unshimira. Ni inshingano rero arega zawe. mba narakoze Ngushimira, byinshi. ngushimira. She, ni ukuri kwimana, jya wihangana bébé, ndagukunda. Urankunda. Mutima akumva nkubwire. She, reka ngambwira. nkubwire akantu keza, urukundo. Basi uyu munsi subize, nzi ko ukunda ubugari n'ikinono. Jya gufata amafaranga hariya mu cyumba, ugure ikinono, ugure ubugari, umunsi tujye neza, tujye no kuryama none. Ako kantu rero, mugabo mwiza, araga ndabizi ni benzi uzayima ye. Chérie, Data ndagukunda. we! Chérie, Ni ukuri birebe. kw'Imana Chérie, pe. birebe, bikurikirane, bikurikirane. Bikurikirane. Ugiye he se? Ngiye muri douche koga, uze kuncungira ibisabo. Muri ako kazi niko nshoboye, humura, humura. Nze nkwereke we kabuno kiwe. Karame. Haguruka aho ngaho. Mana yanjye, ndengerera ijoro, ntabwo byazongera burundu burundu. Noneho ntabwo mukira, ntabwo mukira. Aha nakubwiye, uyu munsi turaba babi. Wari urimo urahengeza aho ngaho, urebe uhengeza ibiki? Ni shitani Hano yawe, ni shitani yawe, ni shitani yawe, ni shitani yawe. Habaye iki? Baye hano, baye hano. Hano habaye iki? Aha. Habaye iki? Uno mugabo arakora iki hano? Mwari mufitanye Bébé, njye gahunda. nari ndi muri douche, Mwari ntabwo nari mufitanye nzi ko hano gahunda. hari Yakoraga umugabo. icyaha. Cyane, uvugane n'umugabo wawe. Bébé, njye nari mvuye muri douche. Mbonana n'uwo Niki nguwo. cyabaye? Mbonana n'uyu.